Ese ko twumva ngo icyaha n'igicumuro bitandukanye bite? Kuvuga ngo icyaha nicyo dukora twangiriza ubusabane bwacu hagati yacu n'Imana. Ese umuntu ashobora gukora icyaha ntacumure? Umuntu ashobora gukora icyaha ntacumure. Bibumbiye mu mategeko cumi hariya, hari amategeko ane agenga ubusabane bw'Imana n'abantu, hakaba amategeko atandatu agenga ubusabane bw'abantu hagati yabo. None se uwambaye bigufi wese amakemwe? Uwambaye bigufi gishobora kuba igisitaza, ariko ntabwo kiri mu makemwe, ahubwo ni igisitaza, kuko aba afite imitima idakomeye baragwa. Ese umuntu ashobora gucumura atakoze icyaha? Ese Bibiliya ivuga iki ku makemwe? None se Luka 17 ko Yesu yavuze ngo uzane ibisitaza azabonisha no? Yego. Yego. Iyo byageze mu bafite imitima idakomeye niko mvuze. Yego. None se kuba bize cyangwa bikaba byahushanije n'ubushake bw'Imana ariko wabikoze mu rukundo nabi. Ngo hari igihe ukunda amafaranga akagutegeka, uwo ntakwiriye kuba pasiteri kere kuyategeka. Kuko niyo dukoresha kugira ngo tubeho. Ayo makemwa rero yemera ko umuntu aba umukristo ariko ntiyemera ko umuntu aba umuyobozi w'abandi. Biratandukanye rero, amakemwa ntabwo ari icyaha. Amakemwa ni ikintu kikwaka ubuyobozi, ntikikwake ubukristo. None se ko Yesu yavuze ngo uzana igisitaza azabona ishano? Iyo kigize aho kigusha niko mvuze. Yego. Iyo kigize abantu bigusha, iyo umuntu yambaye ibigufi. Yego, ntaho bigusha bose. Iyo bigize aho bigusha. Ah, ko ngaho kiba kibaye icyaha. Uko byagenda kose, umuntu yambaye ibigufi ntabwo yabura abantu agusha. Abagushije rero badafite imitima idakomeye cyangwa ari abapagani. Abapagani baba basanzwe banaguye, ariko nabihariye vuba bagwa. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanirwa usenga uzaneshwa. Senga. Reka ngusuhuze nshuti ya Gusenga everyday. Nizere ko mumeze neza mu bisanzwe, muri kumwe nanje Manirakiza Edouard. Reka dusuhuze inshuti zacu za Gusenga everyday aho muri hose. Gusenga everyday ni yanyu, Gusenga everyday ni yanyu, Gusenga everyday ni yanyu. Reka dusuhuze abantu mutuye muri Afrika, mu Rwanda, mu Burundi, mu byagari bigari, mwese mwumva ikirundi n'ikinyarwanda n'ikinyamurenge. Shalom, shalom, shalom. Turakunda kuri Gusenga everyday. Reka dusuhuze abantu muri ku mugabane wa Burayi, shalom, shalom. Reka dusuhuze n'abari ku mugabane wa Aziya, shalom, shalom. Reka dusuhuze abari ku mugabane wa Amerika namwe, shalom, shalom. Turakunda kuri Gusenga everyday. Reka tunasuhuze abantu muri ku mugabane wa Australia, shalom, shalom. Nkuko mubona kuri kamera ya Gusenga everyday, turi kumwe na Dr. Revera Pasteur Mazibiraho. Dr. Shalom, shalom. Mwatangira musenga Imana. Turagushimiye data, twese turi mu ijuru, turi imbere yawe, tugiye gukora ikiganiro tugeze ubutumwa bwiza kuri bene data, abatwumva bari mu duce dutandukanye. Ijambo ryawe ribashe kubafasha, ribashe kugira icyo rihindura mu buzima bwa none, kugira ngo ribategurire neza iby'ubugingo bw'igihe kizaza. Ni mu izina rya Yesu Kristo, amena. Pasiteri, ese ko twumva ngo icyaha n'igicumuro bitandukanye bite? Icyaha n'igicumuro biratandukanye, byabanje kubakirwa na Yesu Kristo. Umunyamategeko amubaza muri Luka 5:27, ariko umunyamategeko yaramwegereye kuva kuri 25 aramubwira ati, ese nkore nte kugira ngo mbone ubugingo buhoraho? Yesu yaramubwiye ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose, kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Yesu yashatse kubaka ubusabane buba hagati y'umuntu n'Imana, n'ubusabane buba hagati y'abantu ubwabo. Hari ikintu bita relation verticale, uko umuntu abana n'Imana, akaba n'ikintu bita relation horizontale. Ni ukuvuga ngo Yesu asubiza ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose, yashaka kubaka ubusabane hagati y'umuntu n'Imana. Noneho kuvuga ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, nibyo bita relation horizontale, ubusabane hagati y'abantu, hagati yawe. Ahangaha rero icyaha muri ubu buryo ni ugucumura ku Mana. Naho igicumuro ni ukwangiriza ubusabane ufitanye na mugenzi wawe cyangwa guhemukira mugenzi wawe w'umuntu. Muri Daniyeli 5:22
bamaze guterera Daniel mu rwobo rw'intare ijambo ry'Imana ritubwira ko yagambaniwe n'abategeka bakuru n'abajenama n'abanyarugo n'ababenshi cyane bamugambaniye bakoraga mu kigo cy'ibwami ibikomangoma bimwigaho biramugambanira ariko bafata umwanzuro ko bongera mu mategeko y'abamedi n'abaperesi bashaka uburyo bagambanira Daniel ayo magambo rero muri Daniel 6:22 havuga ukuntu umwami ahagurutse amaze kumva ko itegeko ryafashe Daniel akajugunwa mu rwo rw'intare yaraye adasinziye ararana umubabaro ariko mu kujya guhaguruka agerageza amahirwe yaravuze ngo Daniel mugaragu w'Imana ihoraho mbese Imana yawukorera yaba yagukije inzara z'intare ariko Daniel yaravuze ngo Imana yanjye nkorera ijambo ry'Imana iravuga ngo niba ari ibyo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanara ry'umuriro ariko hariyaho we yaravuze ngo mana Imana yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare ntacyo zantwaye kuko nabonetse mu maso y'Imana ntafite icyaha kandi nawe nyagasari ntacyo nagucumuyeho Daniel yashatse kwerekana ko hagati ye n'Imana hari icyaha hagati ya Daniel na Dario hari igicumuro Nuva ngo umuntu acumura kuri mugenzi we babana ariko agakorera Imana icyaha kuko niyifite muri bushobozi bwo kubabarira ibyaha. Daniel aravuga ngo nabonetse imbere y'Imana ntagira icyaha mwami ariko nawe Dario nubwo wasenye ngo njugunye mu rwobo rw'intare ntacyo nagucumuyeho. Ntabwo yavuze ngo ntacyaha nagukoreye kuko Dario nta bushobozi buri afite bwo kubabarira icyaha. Ubwo nuva ngo icyaha nicyo dukora twangiriza ubusabane bwacu hagati yacu n'Imana ibyo bita relation verticale ariko iyo ari ubusabane bwacu na bagenzi bacu kuko relation horizontale babyita ibicumuro kuko muri bo baba muri twe nta bushobozi bwo kubabarira ibyaha dufite nizo mpamvu babyita ibicumuro no muri Yesaya ndetse babisubiyemo neza ijambo ry'Imana Yesaya 59 umurongo waho wa mbere aravuga ngo ukuboko kuwiteka ntabwo kwaheze ngo ananirwe gukiza ndetse n'ugutwi kwe ntabwo kwapfuye ngo ananirwe kumva ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu n'ibyaha byanyu nibyo bituma ibima amatwi ntiyumve nuvuga ngo gukiranirwa kw'abantu kubatandukanya n'Imana maze ibyaha byabo bigatuma basenga Imana ntiyumve Na Yesaya yarabitandukanije avuga kwicaha ari ukwangiriza ubusabane buri hagati yawe n'Imana ariko igicumuro ni ukwangiriza ubusabane buri hagati yawe na mugenzi wawe. Urakoze cyane kibazo ushaka birese umuntu ashobora gukora icyaha ntacumure. Umuntu ashobora gukora icyaha ntacumure. Bibumbiye mu mategeko 10 hariya. Hari amategeko 4 agenga ubusabane bw'Imana n'abantu hakaba amategeko 6 agenga ubusabane bw'Imana bw'abantu hagati yabo itegeko rya mbere muri kuva ibice 20 umurongo wa mbere kugeza 17 kuva umurongo 20 umurongo wa mbere avuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye uko nukuraguza ntukiremere igishushanyo kibajwe nako nukuraguza cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi y'ubutaka Imusi amazi y'ubutaka ntukabyikubita imbere kandi ntukabikore kuko uwiteka Imana we ndi Imana ifuwa ngahora abana gukiranirwa kwa base kageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga ariko nkababarira abankunda bitondera amategeko yanjye kageza kubuzukuruza abo bibihe igihumbi ubwo ni ubusabane hagati y'abantu n'Imana none itegeko rya 3 rivuga ngo ntukavugire ubuzizina ry'uwiteka Imana yawe kuko uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugiye ubusizina rye naho itegeko rya 4 rivuga ngo wibike kweza umunsi w'isabato mu minsi 6 y'ukora aya mategeko ukwarane nagenga ubusabane bw'abantu n'Imana kuraguza kurahira ibinyoma no kwica isabato ayo ni amategeko agenga ubusabane bw'abantu n'Imana bayagabye kabiri rero umuntu ashobora kuraguza ntacyo atwaye bagenzi be uwe n'umuntu agiye kuraguza ntacyo abagutwaye urahiye ibinyoma ntacyo atwaye abantu ariko acumuye ku Mana ahangaha umuntu rero ashobora gukora icyaha atacumuye kuko yishe ubusabane bwe hagati ye n'Imana ariko bitagize icyo bikora ku bantu umuntu urahiye ibinyoma ntacyo abatwaye bagenzi be umuntu agiye kuraguza ntacyo abatwaye bagenzi be ariko abababaje Imana kuko yangirije ubusabane hagati ye n'Imana ye umuntu ashobora gukora icyaha atacumuye ariko cyo nacyo kigahanirwa
n'igicumuro kigahanirwa ariko wakora icyaha utacumuye utagize icyuhungabanya ku bantu. Urakoze paste. Ikibazo cya gatatu, ese umuntu ashobora gucumura atakoze icyaha? Nta wacumura adakoze icyaha, kuko usomye muri Yohana ya mbereho igice cya kane umurongo wa 20 haravanga umuntu navuga ngo akunda mugenzi we Imana akanga mugenzi we bari kumwe, azaba ahindutse umunyabinyoma kandi nta kuri kuzaba kuri muri we. Bisobanura ngo umuntu ukunda abantu nicyo kigaragaza ko ukunda Imana. Rero iyo wanga abantu nubwo Imana utagize icyo uyitwara, ariko ba wacumiye no ku bakoze icyaha no ku Mana, nizo mpamvu ntabwo wacumura utakoze icyaha. Oya, iyo wanga abagenzi bawe Imana irababara, ariko hari igihe wanga Imana abantu ntibababare. Kandi wakubabara wenda ni umukristo wifuza kwikizwa, ariko uvuze ngo ngiye kurahira nkarahira ibinyoma ntacu bitwaye abantu, ariko nta wacumura kuko iyo wanga mugenzi wawe Imana irababara. Icyo gihe nta wacumura adakoze icyaha ntibyashoboka. Kandi noneho rero, kuko kenshi icyaha gikorerwa no mu mutima kikaba kirebwa n'Imana gusa, nizo mpamvu abantu bakora ibyaha byinshi bitazwi n'abantu, bitazwi n'abandi, ariko Imana iyo ikabibireba. Urakoze paisho ya kane. Igisitaza ni iki? Igisitaza ni ikintu kidasanzwe mu bantu. Ntabwo ari ngombwa ngo kiba ari icyaha, kuko igisitaza ni ikintu kitamenyerewe. Urugero, muri itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 25 haravuga ngo Adamu na Eva bambaraga ubusa ntibakorwe n'isoni, ugasanga ni byiza, ugasanga ni byiza. Ariko noneho uyu munsi wa none abantu batangiye kwambara no kwimenyereza imyambaro, uwakwambara ubusa aba baye igisitaza mu bantu kuko batangara. Ariko abantu batangazwa n'igisitaza, ijambo ry'Imana ritubwira ko ari abadakomeye. Abantu batangazwa n'igisitaza ni abadakomeye, ariko abakomeye nta kigisitaza cyamubwira. Kuko iyo umuntu yambaye ubusa hagati y'abantu bagira ngo ni umusazi, icyo gihe abantu badakomeye basitara, bagasa naho batekereje nabi, bagacumura ku Mana. Igisitaza ntabwo ari icyaha, si ngombwa, ariko gishobora gukomeretsa abafite imitima idakomeye, byamara bikazamuka bikagera ku Mana. Byanditswe mu Bakorinto 2:8, hari amagambo avuga ko iyo ukomerekeje mugenzi wawe akaba afite umutima udakomeye, weho wiyita kujijutse, kwa kujijuka kwawe kwatumye haza icyo gisitaza, bishobora kuzamuka bikagera no ku Mana, ukaba icumuye no ku Mana. Icyo gihe rero umuntu ashobora gusitaza abantu kubera badakomeye, bikaba icyaha ku Mana. Ariko iyo bakomeye igisitaza ntaho cyaba icyaha, ni ikidasanzwe mu bantu, ariko abamenyereye nta kibazo. Nizo mpamvu bavuze ngo batajijutse n'abajijutse. Mu Baroma 14 haravuga ngo udakomeye arya imboga nsa, ariko ukomeye arya byose. Ariko urya byose yasitaza mugenzi we utarya byose. Noneho mu Bakorinto 2:8 hari ku murongo waho wa 13 haravuga ngo niba no kurya inyama meme no kurya inyama, niba mbona ko byasitaza mugenzi we bigahinduka igicumuro ku Mana, nazereka n'inyama kugira ngo muhe amahoro. Abo ni abadakomeye. Pawulo yavugaga ngo udakomeye akomeretswa n'igisitaza, noneho wa wundi wazanye igisitaza akaba abonye ishano kuko byazamutse bikagera ku Mana. Ariko iyo hari abakomeye ntabwo igisitaza ari icyaha. Urakoze pasi. Kwa 5 ni ryari igisitaza gihinduka icyaha? Igisitaza gihinduka icyaha iyo cyakoreye mu bantu badakomeye, ba bantu badakomeye bagakangaraza, bamara gukangaraza bakareba nabi, nizo mpamvu bavuga ngo uyu muntu yangushije. Urugero, hari abantu bavuga ngo iyo umukobwa yambaye imyambaro bigufi ngo agusha abantu, ariko Pawulo aravuze ngo agusha abadakomeye. Ntabwo umuntu wambaye bigufi yagusha abakomeye, ahubwo agusha abadakomeye. Kuko abantu bakomeye bazi ko Imana ituzi uko turi kose, kandi abantu bakomeye bazi ko umuntu utambaye atari ikibazo kuko bazi ishusho y'umuntu. Ariko abantu badakomeye baratangara, bamara gutangara bagaseka, bamara guseka mu magambo bagacumura, cya gisitaza kikaba cyazamuka kikagera ku Mana, icyo gihe kikaba kibaye ikibazo. Ariko ubusanzwe ku bakomeye ntabwo igisitaza ari ikibazo. Ikindi gishobora kuba ari igisitaza,
umuntu yagikoze aruko azi ngo ari gukora byiza ariko akanyuranya n'umugambi w'Imana. Urugero muri Matayo 16:21 haravuga ngo Yesu atangira kwigisha ko agiye ku Yerusalemu akagambanirwa akababazwa n'abatambyi bakuru none akicwa akazuka ku munsi wa gatatu. Kubera Petero yamukundaga cyane atarashaka ko Yesu agira icyaba, yumvaga ashaka kubana nawe bitewe n'amagambo beza yababwiraga amagambo y'ubugingo bakanezerwa. Petero yaravuze ngo biragatsindwa Yesu, ibyo ntibikakubeho iteka ryose. Noneho Yesu yaravuze ngo subira inyuma yanjye Satani, umbereye igisitaza. Kubyo utekereza atari iby'Imana, ahubwo utekereza iby'abantu. Nubwo ngo Petero yarakunze Yesu, ariko Yesu yarashaka gusohoza umugambi w'Imana. Noneho Petero ntiyabihishurirwa, ahubwo agendera mu gukunda Yesu mu marangamutima, ariko ntiyahishurirwa iby'Imana ishaka. Yesu aravuga ngo subira inyuma yanjye Satani, umbereye igisitaza. Ntabwo Yesu yaravuze ngo Petero ahindutse Satani, ahubwo Yesu yaravuze ngo umwuka utumye avuga ibyo ni uwa Satani, kuko Satani ntaje ashaka ko umugambi w'Imana usohora. Ahangaha rero Petero yabaye igisitaza ariko adafite umugambi wo gukora nabi, ahubwo bigendeye mu rukundo yakundaga Yesu. Urumva rero ko igisitaza cyose atari icyaha. Urakoze Pasite. Ese Bibiliya ivuga iki ku makemwa? Bibiliya ivuga ku makemwa henshi, ivuga ku makemwa mu Isezerano rya Kera. Usomye mu gitabo cy'Abalewi igice cya 10:16 hari amakemwa. Umuntu upfuye ijisho afite amakemwa, umuntu w'impumyi afite amakemwa, umuntu umenetse ibinyita bito afite amakemwa, ni ukuvuga ngo inyamuno. Umuntu w'inyonjo ni amakemwa, umuntu w'igikuri ni amakemwa, umuntu ufite urugingo rumwe kuruta urundi nkarwo, ukuguru kurekure n'ukugufi, ijisho rito n'irinini ni amakemwa, umuntu ucitse ugutwi ni amakemwa, igishamweru ni amakemwa. Ni ukuvuga ngo abo bantu, inyonjo, igisamweru, igikuri, abo bantu batari bemerewe, hano biranditse ngo gukora umurimo w'Imana mu ihema babyita amakemwa, igikuri, igishamweru, inyamuno, ikiremba, umuntu udakebwe. Ibyo byose babyita amakemwa kuko batari bemerewe bamwe mu materaniro no kwegera umurimo wo ku gicaniro, babyita amakemwa. Ariko amakemwa ntabwo aba ari icyaha, ahubwo ni uko ari ikintu kidakwiye kigayitse mu bantu kitakora umurimo w'Imana. Mu Isezerano rya Kera rero amakemwa yabaga y'inyuma ku mubiri, mu Isezerano rishya amakemwa ni ay'imbere. Mu Isezerano rya Kera yari ay'inyuma, kugira urugingo ruto kuruta urundi ni inyuma, kutagira ugutwi ukagira ugutwi kumwe ni inyuma, gupfa ijisho rimwe ni inyuma, kuba inyonjo ni inyuma, kuba igisamweru ni inyuma, kumeneka ibinyita bito ni amakemwa. Noneho rero icyo gihe ayo makemwa yatumaga hari imirimo y'Imana ahera waba uhejwe kuri yo, uruheri ku jisho, igisamweru, kumeneka ibinyita bito, ikiremba, ibyo ni amakemwa bitatumaga uwo muntu yegera igicaniro ngo akore imirimo yo ku gicaniro. Ariko mu Isezerano rishya noneho rero amakemwa bisobanura ngo ni ikintu kikubaho, kikaba kitakwemerera kuba umuyobozi ariko kitakwirukana mu Bukristo, kuko Bukristo bugendera ku mutima. Waba ucitse ukuguru waba umukristo, waba igishamweru waba umukristo, waba inyonjo waba umukristo, waba ikiremba muri vote saba waba umukristo. Ariko iyo miterere y'umuntu uko ateye, ijambo ry'Imana rikavuga ngo ntabwo akwiriye mu buyobozi. Nibyo bita amakemwa, ni ikintu kisuzuguritse kikubaho kitakwemerera kuba umuyobozi ariko kitakwa kwaka ubukristo. Pasti, waduha ibintu 10 byerekana amakemwa kandi ari abakirisitu. Muri Timoteyo ya mbere igice cya 3 umurongo waho wa mbere kugeza ku murongo waho wa 7 hari amakemwa. Kutaba inyangamugayo ni amakemwa, kutagira gahunda ni amakemwa,
kugira abagore barenze ubwe ni amakemwa, kutiga ni amakemwa, gukunda amafaranga ni amakemwa, kumenyera vino ni amakemwa, kuba inganzwa ku mugore wawe ni amakemwa, kuba umugore w'ingare ni amakemwa, kuba umuntu yihannye vuba ni amakemwa, kuba umuntu akunda amafaranga ni amakemwa, kuba umuntu atazi kuyobora urugo rwe ni amakemwa. Ayo makemwa yose ntarakubuza kuba umukristo, ahubwo nakubuza kuba umuyobozi w'abandi. Ni ukuvuga ngo niba uvuze ngo uracura abakristo saa sita ukabacura saa sita na makumyabiri, uwo ntabwo yari akwiriye kuba pasiteri. Umuntu utagira gahunda ngo yubahiriza amasezerano y'aho murahurira ntabwo yari akwiriye kuba pasiteri. Umuntu ukunda amafaranga twese turayakunda, ariko hari igihe ukunda amafaranga akagutegeka, uwo ntakwiriye kuba pasiteri kere kuyategeka, kuko niyo dukoresha kugira ngo tubeho. Ayo makemwa rero yemera ko umuntu aba umukristo, ariko ntiyemera ko umuntu aba umuyobozi w'abandi. Biratandukanye rero, amakemwa ntabwo ari icyaha. Amakemwa ni ikintu kikwaka ubuyobozi, ntikikwake ubukristo. Ndetse no mu bapagani ayo makemwa henshi arabarwa. Baravuga ngo turiya muntu uhorana amadeni arayobora abandi ate? Uriya muntu utizera uwo bashakanye arayobora abandi ate? Uriya muntu udashoboye kuyobora abana be, ukabona umuntu afite abana, ukabona abandi bari kujya kwiga abana ntibiga, ntashoboye kuyobora urugo rwe, ni inganzwa ku mugore, undi mugore ni ingare ku mugabo we, ni igishegabo. Abo bantu ntabwo bibabuza kuba abakristo, ariko abantu barabakemangwa bakabashidikanyaho ku buryo batabegurira umurimo wo kuyobora. Nicyo gisobanura ngo amakemwa. Ubwo rero tubaze, twavuga ngo utari inyangamugayo kimwe, utagira gahunda bibiri, ufite abagore barenze umwe bitatu, ukunda amafaranga bine, utarize bitanu, udashoboye kuyobora umugore we bitandatu, ukumenyereye vino nyinshi birindwi, udacumbikira abashyitsi umunane, umuntu wihannye vuba icyenda, umurwanyi icumi, ibyo birahagije ku ngero. Urakoze pasi. Muri ansiyete Samarero naho ni byinshi nabyo byaba icumi, kugira ijisho rimwe kimwe, gupfa kubura impumyi bibiri, waracitse ugutwi bitatu, izuru ributaraye bine, noneho kuba umenetse ibinyita bito bitanu, igikuri bitandatu, urugingo ruruta urundi nkarwo birindwi, igishamwero umunane, ubuheri ku mubiri icyenda, noneho n'ikiremba icumi. Abo bantu bakwiriye gukora umurimo w'igicaniro muri Ancien Testament no muri Nouveau Testament, ntibakwiriye kuba abashumba. Ariko ibyo muri Ancien Testament byakoreraga inyuma, ibyo muri Nouveau Testament bigakorera imbere, nizo mpamvu urabona bidasa neza. Ubwo rero umuntu ashobora gukora icyaha atacumuye, ariko ntawacumura atakoze icyaha. Igisitaza caba icyaha iyo cakomerekeje ab'imitima idakomeye, si uko ari icyaha, ahubwo ni uko cahushanije kigakomeretsa imitima idakomeye. Aha ngaha noneho rero hakaba n'amakemwa akubuza ubuyobozi atakubuza ubukristo. Abantu benshi rero bafite ikibazo mu matorero kuko batabashe gusesengura ngo bamenye ngo iki kibonetse kuri kanaka ni icyaha, ni igicumuro, ni amakemwa, ni igisitaza, kuko byose bitandukanye. Abantu bakita amakemwa ibyaha, abandi bakita ibicumuro ibyaha, abandi bakita ibyaha amakemwa, abandi bakitiranya kuko batabisobanuriwe. Ariko turasobanuriwe ko icyaha ni relation verticale hagati y'umuntu n'Imana, igicumuro ni relation horizontale hagati y'abantu, hagati yabo ubwabo. Gucumura ku Mana ni icyaha, gucumura ku nshuti yawe ni igicumuro. Hakaba n'igisitaza, noneho ni ikintu kidasanzwe. Icyo kintu kidasanzwe cyatangaza abantu, abadakomeye bagasubira inyuma bakagwa. Umukobwa wambaye bigufi agusha abadakomeye, ntabwo agusha abakomeye. Oya, oya. Noneho rero hakaba n'amakemwa yayandi atuma utaba umuyobozi, ariko ukaba waba umukristo uyoborwa n'abandi kugira ngo barusheho kukurera kurushaho. None se uwambaye bigufi we si amakemwa? Uwambaye bigufi gishobora kuba igisitaza, ariko ntabwo kiri mu makemwa, ahubwo ni igisitaza, kuko abafite imitima idakomeye baragwa.
None se ruka 17 ko Yesu yavuze ngo uzane bisitaza zabonisha no yego yego iyo byageze mu bafite imitima idakomeye niko mvuze yego none se kwabize kandi bikaba byahushanije n'ubushake bw'Imana ariko wabikoze mu rukundo nabivuze none se ko Yesu yavuze ngo uzana igisitaza azabonisha iyo kigizaho kigusha niko mvuze yego iyo kigize abantu bigusha iyo umuntu yambaye ibigufi yego nto bigusha bose iyo bigize abigusha ah ko ngaho kiba kibaye cyaha uko byagenda kose umuntu yambaye bigufi ntabwo yabura abantu gusha abagushije rero badafite imiti midakobe cyangwa arabapagani abapagani basanzwe banaguye ariko nabihariye vuba bangu none se umuntu yambara bigufi kuvuze ko ari gisitaza ntiyaba makemo uwo muntu yayobora ndi kuvuga ngo aya ashatse kuyobora yahindura ariko ndashatse kuvuga ko kwambara bigufi muri bini serivisi itaza n'ukuvuga ngo hari abantu barabireba bagwe kuko nta muntu ugushwa n'amakemwe ari kuri mugenzi we oya ariko umuntu agushwa n'igisitaza nizo mpamvu bitandukanye none se umuntu abaye umukirisitu yego umukirisitu kubera iki ko Pawulo yavuze ngo ngo nubona uginyama ukabona ko zagusha mwene so uzireke yego none se ukijijwe uzi ko hari abantu byasitaza ko bose badafite imbaraga ntiwabireka nibyo ndi kuvuga ngo Pawulo yaravuze ngo niri nyama zakomeretsa mugenzi wawe nubwo naba nzikunda kandi kuzirya akabatari icaha ariko nazireka kugira ngo ntagire nsitaza urabireba nabi niko yavuze aha pastor tugera ku musozo niyihe nama watanga kubisitaza kumakemwa n'ibicumuro ndavuze ngo twari tukwiye kumenya gutandukanya ibyo bintu icyane icyaha ariko ndavuze ngo ibisitaza si ngombwa ngo bibi byaha ubwo ni ibintu bidasanzwe kandi bigahinduka icyaha kuko wabikoreye mu badakomeye hariya mu baromo igice cya 14 umurongo wa mbere havuga ngo udakomeye arya imboganza ntarya urukwavu ntarya ingurube ntarya ihene ntarya inka ntarya inyama muri rusange uwo muntu udakomeye akarya ibyatsi gusa ariko ukomeye yarya byose abakomeye bari kumwe rero ntibasitazanya ariko ukomeye asitaza abadakomeye kuko yananiwe kubamenya ngo amenye urwego nivo barimo none akora ibitangana nabo ibibarenze bibabera none icyaha ubwo icyo gihe baragwa ariko we nta mugambi yari afite wo kubagusha kuko yakoraga ibisanzwe kandi bitari icyakumana aha pase ubaguhaye bagutumiye ahantu ngo wigishe baguhe barakubwiye ngo urigisha iminota 45 wigishije isaha ubaye gisitaza ubaye ni amakemwa ego kurenza igihe n'ukutagira biri muri kategori yo kutagira gahunda ayo makemwa rero kuko arengeje igihe abadakomeye barakomereka kuko akomerekeje imitima ubundi abakomeye barababarira ariko abadakomeye baragwa aha mvuga ku bayoboye ubundi nubwo bagwa bo mwitorero ariko wayoboye gahunda n'usitara uwaboye gahunda n'uwabwirije baratandukanye ego ushobora kuyobora gahunda ukaba utari ufite umugambi wo kuzana icyo kibazo ariko icyo kibazo kigaterwa n'uwabwirije kuko uwabwiye abakristo ngo bataha saa sita akabacura saa sita na 20 yakoze icyaha kuko nuvuga ngo ntiyari akwiriye kuba pasiteri Dabor yari akwiriye gusaba imbabazi urabona ko noneho yishe noneho yamakemwa uwo yari akwiriye kuba umukristo akayoborwa uwigishije yarakwiriye kuba umukristo akayobora ni ukuvuga ngo hari uwayoboye yayoboye amateraniro we nta kibazo wenda yagize cyangwa we ntakibazo ikibazo wese yateje ikibazo ashobora nawe guteza ikibazo kuko wenda yatanze indirimbo nyinshi ego nawe nawe yatanze indirimbo nyinshi icyo gihe n'amakemwa nawe ni amakemwa ariko wawe nawe yishe gahunda wa wundi yazanye igisitaza ku bantu nawe yazanye yakomerekeje ab'imitima idakomeye uwo ntiyari akwiriye kuba umuvuga yari akwiriye kureka bakabuyobora ego noneho muri kuvuga ngo tugiye ku kibazo turi kuri iki kintu cyo gusitaza n'amakemwa gusitaza n'amakemwa n'igicumuro ego noneho umuntu korale igiye kuririmba noneho wenda perezida yarababwiye ati rero barabwiye ati hano ntigemewe yuko abantu bambara bigufi bambara mini noneho bamwe baririmbyi bamwe baje bambaye mini
none bagiye no kumyanya ya mbere bafashe za microphone abo se bakoze na makemwa ni gisitas ico gihe biraterwa n'itorero batumiwemo ico gihe oya mu gihe babahuguye babibabwiye barabizi neza oya bindavuye ngo biterwa n'itorero batumiwemo kuko abantu batumirwa mu bantu basa Harawo ushobora gusanga wenda n'iryo torero ariko ribeze ariko iyo ritameze ko kukuzanya ikidasanzwe mu bantu kirahinduka igisitaza nuko uvuga ngo niba uzanya ikidasanzwe amatorero yose ntabwo yigisha ibyo ngibyo ababatumiye niba arabigisha ibyo wababera igisitaza ababatumiye niba arabo bitareba nta gisitaza gihari kuko musa nabo biratandukanye aha ukiraho noneho hari umupasteri umwe bamutumiyana na korale niwe yarayoboye ahantu yarayoboye yarayoboye paruwasi yari umuyobozi w'umudugudu niwe wabutumira korale imwe basohokane na pasitori noneho babaririmbye bagira imbere ya pasiteri abonye ku ruhimbi bambaye mini noneho pasiteri arigisha biyarangira bamujyana muri biro aba pasteri ambwira ati ariko se pasteri n'ukuntu tukwemera n'ukuntu tukuzi kuri nyankamugayo ugatinyuka ukazana korale imeze uko avuga ati gose ntabwo nigeze pasteri asubiye inyuma yahagaritse korale amezi n'amezi ese wakoze icyaha muri abo n'indi wakoze icyaha n'uwahagaritse abo baririmbyi kuko yazanye nabo aba yarabateguje kuko yarazi ikibanza agiyemo oya abaririmbyi bari babiza ahantu bagiye oya uwabaherekeje niwaruzi ikibanza ni oya no kuvuga ngo nabaririmbyi bari baza ahantu bagiye kubwiriza bari ariko babahaye wo kubayobora agomba kubagira inama batarahaguruka no kuvuga ngo ntabwo ari kibazo cya pasiteri no kuvuga ngo ikorale yari isohokeye ahantu izi yuko uwo mucyo utahaba bambara birebire icyo gihe yagombye kubabuza kuko nawe yari abizi uwabaherekeje none se oya none iwe ko batabyambara uwo munsi ni ukuvuga ngo nkubureka pasiteri nkuba kubwira ngo uzasohokane na korale ati muzajyana korale ahantu kubwiriza ubutumwa wowe uragiye wowe urambaye ntabwo nagenda ndavuga nti nabanza n'iki kibanza basaba oya ikibanza urahazi ikibanza urakizi n'abaririmbyi barakizi abaririmbyi bakizi ni nje wabaye mubi kuko nemeye guherekeza abadasa n'abandi bagiye kubera abagenzi babisitaza none se wowe ubizi gute ko atari wabwiye ngo bambare ko bagomba kwambara imyambaro myiza ni uko yabahagaritse yabahagaritse umve ubanza wumve urimo uritiranye nuvuga ngo babatumiye ahantu batumiye korale ye yego ariko mu rusengero rwe bambara neza n'ahandi bari bagiye rwaruse zari yari kominote nimwe noneho bahuriyeyo abonye bagiye ku ruhimbi yifaka mu maso abonye ukuntu bambaye ntabwo yari yabaherekeje se bahuriye ku rusengero bahanye gahunda ko bazahura nk'uko mwahura nk'urugero wa voti tuzahure mukaba mufite ubutumire ko muzajya kubwiriza muzajya kibagabaga rero muzasengera ku cyumweru oya niba ari we wari watoranijwe uzabaherekeza nubwo ari guca ahandi bagombye kuba barabanje gukora inama gusa none se reka pasi reka nkubaze tanguha urugero rworoheje none se wowe ushingira kuki kuvuga yuko korale nta cyaha ifite icyaha ifite pasitori Nishakwari Amose gatatu umurongo waho wa gatatu aravuga ngo mbese abantu bajyana batasezeranye ni ukuvuga ngo kuko ari we mukuru niwe tubaraho ibicumuro kuko niwe mukuru yagombye kubabwira ati gahunda ni uku nguko iteye tuzagenda tumeze dutya iniforme izakoreshwa ni iki bakagenda babyumvikanye nubwo yaciye ahandi kuvuga ngo ibyo bari babizi ku byo bagomba kwambara oya bivuga kubimenya ubuyobozi nicyo bwabiriye none ndabyumva numva ko ushingira yuko baririmbye nta cyaha bafite none se reka ngo we pasiteri nimba je naragutoje nkakubwira ngo ntugomba kwambara ibigufi nkabigutoza mu rusengero nkaba narabikwigishije iwanje ukaba utashobora kubyambara noneho turasohokanye yari yakoze ikosa nyine kuba batarasezeranye ariko naho ngaho bahuriye yakoze ikosa yavuga ati ntimukiririmbye kuko mutambaye mu buryo bwemewe
nukuvuga ngo ico gihe ntabwo yari umuyobozi we aho hantu bari bamutumye no yari umushize ariko bara abakristo bi none se umuntu bice mu bakristo hariya wamenya ngene abantu bambaye nibyo nyine ndi kuvuga nti yararangaye gomba gukora controle akamenya uko abantu be bameze ko niwe nyirabo niyo makosa yakoze yararangaye abaye distraction none se nyuma yo kubahagarika ntakosa abari ibyo ntakosa bakoze ndi kuvuga ngo kubahagarika biterwa n'iki ushobora kubahagarika ari ukubacaha ushobora kubahagarika ari ukubigisha ushobora kubahagarika ariko ikosa ni gahunda y'imyiteguro niho byapfiriye imyiteguro bari bayize oya imyiteguro nti yarapfu kandi yarapfuye urumva ntibari bayize iyo bayitunganya iba yarabaye myiza ikigaragaza ko batayiteguye nuko yapfuye bari kuganira bati aho tugiye rero hameze hafi aha ku mpande zibiri noneho kubaririmbyi uravuga ko bakoze iki no kumuyobozi uravuga ko bakoze iki muri abo bose ndi kuvuga ngo ntari rya jambo riva bumva abana gukiranirwa kwa base ariko uwo gushirwa mu rubanza n'uwo mupastere noneho rero niba yarayoboye nabi akaba yaratoje nabi niwe bireba ahasigaye yigishije nabi mwani magambo rero kuvuga rero kwa kundi tubona abantu basengera ahantu baka bafite umuyobozi abayobora twabona mu ikarite cyangwa mu mihanda tukabona bambaye ikintu gutandukanye niko tubona mu rusengero ikosa ni pastori izo mpamvu mu baheburayo 13 murongo wa 14 bavuga ngo mwubahe aba bayobora mu bagandukire muri byose kuko aribo babera amaso barinda imitima yabo nk'abazayibazwa bose bazaca mu rubanza ariko urubanza rwa mbere nuko abayobozi bazabura na kabiri gukiranuka kwabo nuko abo bayoboye yego urakoze pasiteri tugana ku musozo hari cyo wongeraho usenga everyday 0 7 6 9 6 0 7 6 9 6 0 kuri cyano ya gusenga everyday imana ibaho umugisha murakoze cyane reka tubashimire reka dushimire umuntu yabanye natwe muri kiganiro tukubwiye ngo imana iguhe umugisha reka dushimire umuntu yakanze subscribe cyangwa wakoze sabone nawe ushobora kuba ari ubwa mbere ugeze kuri gusenga everyday tugusaba gukanda subscribe cyangwa gukora sabone cyane ya gusenga everyday ni yanyu nimba mukeneye kumenya ijambo ry'imana kanda subscribe kuri cyane ibiganiro bya gusenga everyday nimba ushaka gukura mugakiza nimba ukeneye gukura mu ijambo ry'imana kurikira gusenga everyday uzabona inyigisho utarigere ubona kuva wavuka shalom gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nunanegwa gusenga uzaneshwa senga.